Manjye usigayemo akagati cyane ntikansaba. Mwese ushatse kuvuga iki mwana we? Kigende kiva aha ngaho. Akuzi yuko ari byo. Uriya mwana amaze no gukura, rero agomba kugenda akajya gushaka umugabo. Nagende rwose, njye maze no kumurambira. Reka tumuhamagare aze tumubwire. Mimi, Mimi! Karame mama. Va hano tukubwire. Ko mpagaze hano se sine bite? Ese wabyutse ryari? Nabyutse ryari se? Ngiye banyereye umugati ukaza unsaba. Ngareba agasura k'uyu mwana. Ase sine, ubwo ushatse kuvuga iki? Ikintu cyose mama mayi, ntabwo ujya umpa akahenge, uhita unsaba ngo mereza mereza. Nose njye ugira ngo mugenzure? Rero nyine urumva Mugenzi icyo ashaka utese. kuvuga, ugomba gushaka umugabo ukava hano. Ako mama, nahereye ryari nkubwira? Njyewe nzashaka Erega ibyo umugabo wo mu avuga kirere. nibyo, muba murwanira utuntu twose. Nose kandi mama, wowe umaze njyewe gukura. Njyewe narabikubwiye, nzashaka umugabo w'umukire. Njyewe ntabwo nzashaka umugabo w'umukene rwose. Reba abasore bose umaze kubenga. Mbese Urashaka urungana n'uru nguru urya ibintu by'abana. Nawe uceceka. Oya, ibyo avuga nibyo, ugomba gushaka umugabo ukagenda. Nose mama, njyewe narabikubwiye ariko. Kandi wa Ntabwo mwana wanjye nashaka. uri kwanga kunyumvira. Njyewe nyine ntabwo nashaka. Uzasazira mu rugo. Wenda nzasazire ariko nashakanye n'akagabo k'agakene. Ako njyewe nshaka umukire kandi nzamubona. Hanyuma se sine, turakora iki noneho? Umva mama, njye ndamurambiwe rwose, asigaye arya akambyiga, nta kuntu rumaze kungana. Ako mama, njyewe mva nkubwire n'ikindi. Njyewe nakurira hano, nahasazira, nagira uti ibyo ntibibareba. Njyewe muzandeke, mva nzaguma hano paka mbonye umugabo w'umukire. Ariko si ubwo ibyo ninjye uri kubibwira nka nyoko koko? Nuzagira ngo nkore iki? Uri kumbwira ngo ncure umugati sine, uba ugira ngo nkore iki? Ngaho ujye ungurira uwanjye. Inama zanjye nyamara wa mwana hakiri kare. Nose njye mama rwose, njye ntabwo nzashaka umugabo w'umukene, wapi. Njye ajye kumpingisha. Mva rero mwana wanjye, reba nka makanika, urabona atari umukire? Afite amagare yirirwa akanika, yirirwa ashaka amafaranga, akora amagare nyine, ubwo urumva atagutuye. Nose urambwira ko nari kumwemera kiriya gihe? Njye reka mubwire, makanika sinamwemera. Ubwo se ari amafaranga akura mu gukanika amagare niyo yazanungisha bakanguriramo n'imyenda se? Iranzuye siyenda kuzura. Yewe, kari akazu, ntabwo nakajyamo. Ndabona rero wanze kumva wa mwana wanjye we. Ubu se ubu nzahera hehe kuko nkubwira ko ugomba kuva aha ngaha? Nose mama, njyewe rwose ndeka, ndabizi umugabo w'umukire nzamubona. Mbese uzaba umukire utari umukire? Nose uragira ngo mbe umukene nzashakane n'umugabo w'umukene? Ubu se urabona tudakeneye n'umwuzukuru? Njyewe mama rwose, njyewe ndeka. Nabo bakire bose uvuga ko utabashaka? Njyewe mama, ngenda nabanze, njye abakene ndabanga, ntimuzongere no kubambwira, ndanigendeye. Mama, mwihorere, turiya dufaranga akora mu gucuruza nitwo turi kumushuka. Aha nzaba mbarirwa iby'uriya mukobwa noneho ngewe. Reka tumuveho twivugire n'ibindi. Sine, wariye? Ntabwo nariye, umusore yatuma ndya. Noneho ntabwo wariye? Ntabwo nariye nyine, yanshuze bunini nkaho nariye. Komanda, noneho izi ntambara nzazikizwa n'iki mwuka byarana? Mwiriwe. Mwiriwe neza. Yego. Nshaka rero. Aha mu gitondo natwaye umwana wanyu, ambwira ko aho nariho iwabo, ndavuga reka nze manyure musuhuze. Cyangwa wamukunze? Namukunze rwose, nawe mvuze ati kanyura aha ngaha nze musuhuze. Hanyuma si uri umumotari cyangwa uri umunyonzi? Nyine ndi umumotari. Uri umumotari? Eh. Ku munsi ukuramo amafaranga angahe se? Abura ni nk'amafaranga 20,000. 20 yose? 20,000. Umukobwa wacu wamukunze? Namukunze. Basi yakubwiye n'izina rye? Ahora n'iki ko yihutaga, namujyanye ku kazi yihuta, ndavuga ati kangaruke nze mubaze n'akazi namubwire yame na nimero. Narinje. None se wowe bakwitana? Banyita Cyono. Witwa Cyono? Aha nyine usanze ntawe uhari. Yagiye mu kazi. Nase nta kuntu mwambwira izina rye? Yitwa Mimi. Yitwa Mimi. Ukuntu bafite akazina keza. Aragafite pe, n'ubusamba bwe se wenda naba mbonye ikimuhurira. Nyine uyu nguyu aba asetsa nyine. Umwana wanjye arasetsa. Nimba ari ibyo byanyu rero, none se nta kibazo rero kuko mbe ngiye, muze kumubwira ko naje hano mushaka. Turaza kumubwira. Sawa, mwirirwe. Ase mama, abundi mwe nta kintu mukora, buri gihe mbasanga muraha. Kugira ngo dukore iki se? Ahubwo ibyo bireke byo gukora mwana wanjye. Soza ushaka umugabo w'umukire se. Umva cyane. Nakuboneye umugabo w'umukire. Urabeshya. Birenze. Urabeshya. Sire nibyo. Nibyo nyine. Wi mama wamubwiye uwo mugabo wahe. Umva we ntabwo ubizi, hano haje umusore nyine ngo yagutwaye kuri moto akujyanye mu kazi. Yantwaye. Ni umumotari kumutsinjiza amafaranga veni ngaho umva mwana wanjye. Ni ka gahungu kantwaye mu gitondo se. Ako mama uzi uko nawe yewe. Siragira ngo nahereye umubwira ko nshaka umugabo w'umukire. Mama ngiye rwose ubu naye nishimye koko. Umva rero mubibubwire. Ntabwo wakanguha igare ngo wange n'uwa moto. Mama ngiye rwose wa pepe ntago na uzi ukuntu kameze ku gahungu. Ariko uzi ukuntu ari umukire. Nako ndumva karageze aha ngaha ni gato ni kagoto. Ahubwo yavuze ko azagaruka kukureba, mbabarira ntuzamubenge. Kuko numubenga. Kandi ndi kukubwira ko natamwemera. Ngiye nakubwiye ko nshaka umugabo w'umukire, abakene ndabanga. Reka da. Hanyuma se nubanga wowe Njye se sincuruza, ngomba gushaka umugabo w'umukire rero. Ndabona uri ishyano wa mwana we rero. Utangiye kungora. Urabona utari kumvuna. Nimba ndi kukuvuna. Nise gucuruza byo si bihagije. Ntago mushaka ko nshaka umugabo w'umukire ngo namwe mite mbakiza. Njye ndashaka kariya kamotari ubu kamarira iki. Hanyuma se nyine abo bakire uvuga ko mbona ntabuzana. Nyine ndi kubabwira ngo muzabanshakire. Kandi twe twamugushakiye ukaba wamwanzura urajya dukora ikiza. Ntago nakemera rero uriya mumotari. Umwana ndisha umutwe sine nkumva na. Ahubwo reka nigendere. Mike umeze uteze? Shameze ya. Ibyo bintu sinabikuruje man. None se urashaka iriye nono? Ujya unyita Arudo. Hey, kweki uri gukoresha iryo zina? Asa usuza akazi nkora man. Cyo kazina ngiye ka Mike niko nikundira. Oya, babarira sinzongeye no kubyumva mu matwi. Nayibyo ngibyo tubyihorere. Dushwana. Tubyihorere. Nose man kuki? Shamani se subizi. Ibiciro umuntu aba yinjiza man. Ntago bya. Shamani wambaye neza kabisa cyokoze. Yego, biriya bitipe bigira amafaranga man. Ntago wakora akazi nka kariya ubona miliyoni 3. Ya. Kakazi ntago nakareka. Wandangiye nge wakazi man. Kongeye aho narindi nyine byaye ngombwa nyine boss aranyirukana. Kazoza uzanshake twicare muri karaga hotel kare hiryo akazi. Ndakazi nyine niko nyine aburi bishoro. Gusa nyine Mike hajya na Arudo. Arudo. Ntago Mike. Gusa nyine ndashaka ko ari ikintu nshaka ko dupanga. Ari umukobwa w'inshuti yanjye afite ku ikofi 10. Ahubwo se wanda wiyo man. Noneho nyine iwabo bamuha amafaranga afatika mubwo arashaka umugabo w'umukire. Kandi ndizera ko nawe usa neza. Akazi nawe ukancika. Tugiye kugira tumukorere ikintu afite ibiceri bya danje. Ibiceri gusa. Turagenda we gusohore nyine uzampamagara ku phone urumva? Nyine turangiye kumuguhuza nawe nurangiza utumubwira ati nyine utuvuga ati nyine ke nyine bibaye ngombwa nyine ngiye gukoresha kuri etage yanjye nyine ari umuntu ashaka gukuramo kuko nabonye umukire nyine ugiye kuma menshi kuri ka etage kanjye. Urumva? Twe tubipanga gutyo. Umukobwa twe tumugikora. Amafaranga ngomba kuzayarya nkamwumvisha buryo ki kuzira modoka z'akagera zose. Urawe niyo mpamvu nkwemera kuko imipango yose nyine umva uyisoza kabisa. Ukamubwira buryo ki akagera njye ukayoboye. Nta nundi mukire ushobora kukivangamo. None se wowe uzanamubwira yuko ufite etage 3. 3 hari Serena nayo ari yanjye yongereho ariko. Nayo ntiyawe. Nshaka kuzamuhira kushiyo hasi. Niyo mpamvu mwemera. None kabanze mubwire. Reka ubwo tuzaduhuza nyine kamanze jye kumureba. Uwo murebe ubanze umwinjizemo ubwo nanjye ibindi nzabyikorera. Uzaza wewe mwereka ko umufitiye urukundo kuko ngarashaka umugabo. Uzamanza umwereka urukundo rwa danje nurangiza amafaranga ari tumara kuyamurya ngo byacu bizabijyana. Nzabirya bikunde we. Nta kazi nemerutse kubona nka kariya gashyushye. Niyo mpamvu mwemera nabaye. Nta ribi. Sa nyine nari nkukumbuye shanye byurenge. Uzamaye ntago ari bunyicera ko nabonye bamaye kugera nari inkazi. Ngiye mama muri iyi minsi arandembeje hamwe n'akarumura kanjye. Bakuye mugeze mu bigeze. Bari kunshakira ubujama bw'umumotari n'ubunyonzi. Rekana n'abamotari n'abanyonzi. Umumotari azatana 1000, ubwo 1000 kizavamo irasiyo. Umva yirwa nzanira abarimu ngo mba ari bumvana nabo kandi ngiye namubwiye ko nshaka umugabo w'umukire. 1000 atafata ngo basi ngajye kumugurira umugore nk'agatenye nyine keza kibaze. Wowe uranyumva. Niyo mpamvu we nkwemera nyine ari igitipe mfite gifite ikofi gifite amataje 3 kandi zakutakitesha. Gusa nyine nawe namubwiye yuko ufite amafaranga. Nawe nyine nagashaka umuntu w'umukene. Simfite sato ariya nyine acururisha. Ariya rero ndashaka ko mupanga mugakundana ukatujya kwa mu gitaje. Rero umva nyine ninjyayo ngiye kuba umugore we ariya ncururisha nzahita nyagusigira umva. Niyo mpamvu rero ngukunda kintu. Ubwo se reka nkubaze. Ubwo ngubwo uwo muhungu azanyemera. Tiwe ko nabikugiriye mufite ikihe kibazo? Umuhungu icyo gihe yari amaye akarifite nyine mu kamodoka ke. Afite n'imodoka. Imodoka imwe se? Vugisha ukuri. Afite niyo yashyize mu muhanda, afite niyo yahaye nyina, cyangwa afite nka dutanu. Ngiye kujya nambara ibintu byiza. Ura nyine niyo mpamvu nyine nakubise iyo pasi. None se nyine bwo yamenye gute kugira ngo nyine yafashe phone yanjye urumva arangira arambwira ati si umushuti wawe atuye ndamumurangira nawe ya mafoto wamfotoye amumwereka aragushima. Ngiye rero ndashaka yuko azamumbwira ko mukunda. Umubwire nyine dupange nyine tuzahure none. Niyo nicyo cyari kinzanye hano. Yego se. Mbwira nyine. Nyine mwebwe muzahura nzabakubita pase muhure. Ite nigendera. Ibyo muzavugana ntabwo nzambizi. Nye nzabahuza gusa ndangiza nigendera. Bizabera he? Bizabera ntabwo nawe ugira uyambwira ngewe ngubu. Nyine muzahura we namushaka guhurira nko mu nzira kuko nyine nk'umuntu nkira cyakuri ya hoteli. Hoteli rero kuba urabaza yarazihaza ashaka nko kwicara ahantu hari uduhumbezi gusa. Urumva? Gusa nyine muzicara ahantu heza nyine kabisa. Nabonye akunda nyine utuntu tw'utujaride tu. Nyine kandi hari akantu nabonye akajaride keza kadekuye neza. Niko mwakicaramo ndumva nyine bibaye byiza. Niho tuzahurira. Ryari ejo? Ejo. Nzaniteguye mu masaha y'isuku. Nyine muzahura nkende nko mu masaha 8. Uzaze kundeba nyine cyangwa uzahamagare kuri phone. Naribi nyine kanigendere nyine. Umvaga ngambe nitegura kugira ngo ushaka ni cyangwa nyine gihe. Kubona uri muri ako isasu ugiye muko. Mama hari gahunda mfite ariko. Mwiriwe. Mwiriwe neza. Mwiriwe. Karibu turicara aha ngaha. Asiko umuntu dufitanye gahunda atayifuza. Mama mumeze neza se? Rwose narinje. Waruje kumureba. Dore nguyu rero kame mbasize njye muturimo. Mube muganira. Sister bimeze gute se? Bimeze neza. Bimeze neza. Nyine nayo narakubonye ndagukunda cyagiye nagutwaraga ku kazi. Nende nyine kubikubwira. Wari warankunze. Mimi. Sora cyicaye. Mva nayo nagutegereje. Nyirava tugende nyine itegure. Narangiye. Ko turi usange yagiye se. Mva tugenda se mugiye. Nk'uyu nguyu yabamamagara mbaza iki? Yego. Ndakumva. Uramukira ute hejuru ku 120 ndahabona. Okay, mumanuremo, nimba adafite amafaranga mumanuremo. Ndashaka kuba amafaranga menshi rwose. Ntago ntose 400 ku kwezi yakumarira icyo ari wo. Manuramo mani mumanuremo. Yego. Sawa ndahaje muvugisha mani. Meze ute? Meze neza. Ni umukobwa cyane ntabwo ansubiza mu ntoki. Amakuru se? Amakuru ni meza. Bakwita nde se? Banyita Mimi. Nanjye banyita Aruzo. Uyu nguyu se muraziranye? Uyu nguyu ni inshuti yanjye. Rwose nari mbizi nagira ngo numve bya bindi byo kubaza ubusa. Wari ubizi? Ni gusa umbabarire nimba nkwajije ubusa. Umva ntabwo ari ubusa. Amakuru y'iminsi se? Amakuru ni meza. Sha rwose pe. Niho mukobwa nifuza. Sha nanjye ni wewe muhungu nyine, ni wewe mugabo mbese uruta abandi. Haya ntacyo ntazagukorera. Mimi. Ukora iki se? Njye nyine ndi umucuruzi tu. Allo. Karame. Njye nigire mu kazi nyine musigaye. Sha nari sawa akazi keza. Sigarana nawe. Nandi kubaza ngo ukora iki? Nyine nakubwiye ngo ndi umucuruzi. Umucuruzi ubuse kunzu ukoreramo ubwo wishyura nkangahe? Inzu nkoreramo nishyura amafaranga 10,000. Yewe ubwo se ucuruza indagara 10,000? Njye naho nabasha kuyabara mu mutwe si 10,000. Ubwo nyine sinzi ukuntu bo bijera na 10 Urumva ari make? Ni make cyane. Ngiye ko sinshaka kukongerera. Ngo abantu b'abakire niko mwabaye. Keji hari imiryango ifite nyine pe ubona uhajya ubona abakire, sibyo? Kandi nshaka no kwagurira business yawe. Umbwiye ko se wama mu muryango? Umuryango ngashaka umuryango wa desa ku kwezi, sibyo? Noneho hakubita ibicuruzwa bya 12 miliyoni, sibyo? Ku buryo ntacyo ntazagukora, sibyo se? Aho ndi niwe nari negereje. Nanjye none narabuze, sibyo se? Nyine reka ngende. Nari mfite nyine akamana. Wari ugafite? Wakampaye? Fora ni agake. Ntabwo nkaba. Kasa urankunda. Kabonye se? Handitseho ngo iki? Ntabwo mbizi. Handikiraho nyine. Ni wowe? Banyita Orudo. Abonye ko byanditseho. Nabibonye. Sawa. Saba urugendo rwiza. Ubwo nyine bya bindi nacuruzaga ndabiha ya nshuti yanjye. Okay. Kankubwire rero, sibyo? Jo nzohereza imodoka ye idahetse ize kubipakira. Sibyo? Izaza kubitwara nze mbihasanga. Uzayuhasanga byiyongereye ahubwo. Regura nkunda reka ngende nyine. Ubwo ejo nzayibona. Ejo uzayibona mu masaha saa 7 kuko uzagenda saa 8. Sawa. Sawa bye. Umva ke uzi ibintu bimbayeho. Ubayeho iki sowe? Bya bintu byanjye byose nacuruzaga. Nuze Orudo mva ejo yohereje imodoka irazira bitwara. Uri kumva? Wabaye ikigo nyine arabijyana. None ndi kumuhamagara ntafate phone n'ibikimbayeho. So nyine mimika manze nkubwire. Nagiye kumureba nyine muri ghetto wa Munda mubura. Ninde yaraye yimutse? Orudo se ngwiki aba muri ghetto? Nyine ni ghetto yakodeshaga binaha kuko nyine ngo amataje ngo hari harimo abantu nkubabamo. Umukire nkuri agakodesha ghetto. Ngo ninde yashakaga ahantu haciriritse? Umva nyine nose ubu ndabigenza ute? Niwe wamuzanye rero nyine ugomba no kundihira ibintu. Ninde namuzanye sinakubwiye ngo upakurure butike yose uyimuhe. Mu byo naje gukora nibyo byari birimo. Ke tutiyibagije wambwiye ngo iki? Narakubwiye ati nyine nakoneye umutipe mwiza ufite ikofi. Ariko sinakubwiye ngo uzagende ufate butike uyipakurure y'umuhungu. Wabaye ikigo. Uranyihindutse nyine. Se waza guncyaho. Wabaye ikigodi mu mukino umwana akomeza wige. Mana we. Subuko ko ndabigenza. Ako mana yanjye nyine nta kundi nabigenza reka nsanga wa mumotari ngo nicyo. Shere ndagukunda. Sha nanjye nyine ndagukunda. Nibyo. Shono nyine narinje se rero ko nkunda se nyine narinje. Tuza nabonye undi shere ahubwo urumva uri kuzana umara iki? Urarya kumva dutandukanye njye na shere wanjye. Izere ko ndi kurota. Wiki? Ndekura ahubwo uva mu nzu twigendere shere. Mama.